Nongeye kubatuza cyane mwese mu kicana verse moderi Rwanda TV. Uyu munsi mbazaniye indi video ya moderi z'Amaribaya, moderi nziza cyane, moderi zikunzwe, moderi zigezweho. Ubwo yati no video yanjye nimba wayishimiye kora like, kuri subscribe, kuri na share, kujya muri comment hasi ushyire mu gitekerezo mbwira uko wabibonye. Mubwira ngo ni verse moderi Rwanda TV, ndabakunda cyane ku mizere video na kategori. Thank you.
kubwira ngo komeza rero video naguteguriye modere ziracyaza yamwe kuyindi kandi video ni buri munsi buri munsi zamba video kugira ati kora like ni bino video wayishimiye kandi ubatara kwa subscribe wayikora kugira kandi video yose turabyikorera. Wakoze cyane kunkurikirana ndagushimiye Reverse Modern Rwanda TV mbwira ati byiza biracyaza na ejo umuzindi modeli nzabereka mbabwira ati namwe b'amasomo muri iki cyumweru tugiyemo ndabasubira amasomo agiye atandukanye mwitegure amasomo mashyashya maze mwige.